Juwayeze nawe bagiti aramuzanye arabahuje kuge ubwo nukuvuga ngo mu mubare yarafi agiye ari majyana na Juwayeze yagezemo Burenze nzenguzanira inkuru Dorimbogo yahanuriwe n'abahanuzi barenze 10 bamubwira yuko Imana yo mwijuri itamutanga atapfa cyakora kamwe bahuza nako bavuga ko yatambweho igitambo Slain Jesus Dorimbogo ntazapfa ahubwo aba bahanuzi bababaza ubuhanuzi bwabaho buva ko jyewe kumbwira ngo Imana iravuze Imana ntivuga ngo umuntu abayeho kandi agiye gupfa harije kuba ari ukurema gatima Oya ahubwo atarajya kure hari umwe mu bahanuzi bakore ku ica nimwe yobokamara ati yego waje avuga ko Dorimbogo ari umugeni kandi ubukwe bwe bugiye gutahava ya kare kuko bwaratashye ubukize ubukwe yarabusobanura ubwo ari bwo yarasobanura ubwo ati Dorimbogo sura muvuga ngo atutse hanze ngo he mwana ni mujye mugendana si urumva atari amakuru ahabwa n'Imana karo amaki umunde yavuze ko ari umugeni ntabwo avuze umugeni Umara yavuze umugeni. Nta kibazo gwabonye umugeni. Vuze ko agiye kubukwa. Ni kindi kitondera. Uyu munsi ari ikintu Satana arimo adushuka. Kumbwira ngo Imana ntabwo ari Imana igereranya n'umuhungu cyangwa umukobwa. Ntabwo ivuga ngo ubukwire bubukwe bwo gutahira kwa umwana wanjye. Yari kuza akatubwira ngo n'umugeni ni yezwe. Kuko igihe cye kirageze ngo atahe ibi bintu Dorimbogo akabibwira ntaje kwitiranya kuvuga ngo agiye gukora ibirori ariko ibi birori biri ntunze uyu munsi rero ibintu abantu bahunza bidahurika nuko ukavuga ngo Imana akubwiye ubukwe ngo none urapfuye nibyo koko ariko Imana itsobanura ubukwe iyo ari ubukwe bwo gutaha iravuga ngo mwana wanje ngiye kugukorera ubuko ariko icitonderwa wezwe kiranuke iyo ari ubukwe rwo bw'umugabo irakubwira ngo mwana wanje ngiye kugukorera ibirori bizahuruza abantu bizahuruza amahanga kandi ngutegure kado nziza ibi ni ibintu Imana nagiye imaze imyaka 20 ibaye numwe nkijijwe ndi umuhanuzi ndabusobanukiwe ndabuze nibi biri gupapa na byose ndabizi ngenda mbibona urumva natwititize ndabizi ko imbaraga zaradukamanye bisigariye kundi miguse urumva ubundi muhanuzi arakama burundu agasigara na babo yasinga bintu bona bite ndabona shika nuko nuko agasigaraho kuko indimi wagwa ariko indimi ni impano wihererwa Urago mukazi vuga burari no wasanga ari mari kubiti cupa ngaumva nka Moses Moses yaraguye byararangiye ariko indimizi aracyari na arazi vuga rwose kabisa no head yazigurishije mu bagore akwariza buri vuga ngo n'agiti cyatemwe cyagira cyakonje akigashibuka sha icya Noel ni cya ntuza nagabiza Noel none ubwo nabajya kaganira ukoze uvuga ngo ugiye unakubise ngo musteri ngongera kuri 7 koranye nawo nikasha None se reka nkubwire. Bamutaza Yesu bigeze kumubaza. Baramubaza batese tuzabamenyera kuki? Arangije abona bose bababaza. Aravuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Rero bivuze ngo uyu munsi nicyo nendaga kubwira abantu. Bitubeshya ngo Dorimbogo wamurwaje arabisobanura. Aravuga ngo jye ubwanjye ikigano ndaje nyimukanya ejo ndakibasobora mu gitondo. Narwaje uwo bita Dorimbogo maze kumurwaza yageze ubwiwe tumukura kwa muganga babaye transferi bahita bamujyana mu basenze mu banyamasengesho bamujyanye mu bapfu abanyamasengesho ngo bagasenga batiri uwiteka aramukijije kandi shango hakurgira barebamo ngo cyangwa ngo mwana barebamo barangije rero uyu munsi ntabwo uyu munsi bimeze neza kuko aba bahanuzi bari kuducanga niba abantu uri umuntu kubaho agapfa ubwo aba bahanuzi n'Imana yavuze mbere yuko tugana ku musozi w'ikiganiro cyane ikintu kimwe cyo kubaza Karose hari umuntu witwa Pastor Claude witwa na
bamwita ndu no muja mfite cano wibere muhanga ujuvanga bimuhanga Bosco Empire bajya bavuga bati aba bagaba hari bashinyaguriye Dorimbogo ako karo naho umuntu yaba ari bupfe naho icyo wamuha cyose atari kuvuga ngo wamushinyaguriye njya mubuza gupfa cyaje yego shinyagura byo nibabikureho ahubwo igihe cyo nashinja Pastor Claude nuko yabamwe mu bahuza Dorimbogo nuwa mutambye ariko gushinyaguraho ntabwo numundi bino bina abantu bavuze ntibyari kubuza umuha kumuha nuwa murwaje arabivuga ati buri kanya Dorimbogo yakiraga amafaranga rwose ngo abadiyasefora baramumenepe gye yararwaje cyahawe amafaranga nabwere guguha amagambo nibakanatubeshye hari umuntu ujya kuva ngo agengwe nakuweho abantu ngo namagambo namatiko oya ari ikiganiro ubundi nkwifuzaho cyo mwihariko yego akivanga n'icyo narimfashe ku munsi wa nimugoroba wejo witwa Tubare Imana y'Imana yavuze ati njyewe nigeze ntamba Dorimbogo sinifuzaga ko Dorimbogo apfa neva kari njye baramutambye barambeshyira pe ati karose ubivuga nabihamya afite ibyo uko ari njye waba waratambye ndi Dorimbogo birahe ndifuza ko tuzakora ikiganiro kirambuye njye nawe turi ba none kuki avuga ngo ahubwo mugende mubabwire ko ari bo nkurikijeho asara sitera ngo nyine nkubaze niba uhakana yavuze ngo iki yavuze ngo nitwebwe ngo ahubwo nitwebwe ngo aje ngo tuje gukora ariko n'abegiputa bari bazi kuba zasazira mu bucakara izi sandagira ngo nkubwire ngo uriya mwita mpano y'Imana ni impano ya Satani karo uriya numuzimu waje yitwikirije ishusho y'umuntu ariko ni daimoni riri gutwara abasitari dore Dorimbogo aragiye uwo bita Juwayeze nawe bagite aramuzanye arabahuje niba bahuje rero izi samuze kubara kuge ubwo nukuvuga ngo mu mubare yarafite agiye ari majyana na Juwayeze yagezemo izi saha afite imibare yavuze ko agomba kujyana abakobwa babiri avuga yuko ari we muntu ushobora guhuza gutanga n'ubu yabibabwiye muri kiraki Imana harimo ukuri kose ariko tumubajije ko ari we watabye none yabanje kubacangacanga abacanze nyuma nibwo yaje guhita n'abantu babyanditse ajya muri komantere urebe yajyaga kubyemera akumva agiye kwiyemerera icyaha mubwiye n'ukuntu agikurikiranye mwamubajije ngo se ntabwo ufite ko ribu yaguhamagara ngo ahubwo genda yishaka ngo ngize Imana bampamagara uyu munsi ndagira ngo nkubwire ngo irira ni dayimoni iyo yiyemerera kwinywa amaraso kabiri uyu munsi mfite ibiganiro bye byose ndabifite ahanga ubwiwe yiyemerera ko ni na zirandahiro yarazibabwiye zose yarahiye ikuzimu arababwira ngo jyewe nkorera Imana nkakorera na Satani ibi bintu yabibibwiriye nimugoroba yabisubiyemo ndagira ngo nkubwire ngo arakubwira ati jye karosi njyewe ahubwo nako ndakajyana ariko wazaguza nawe rimwe karo sinshagura nawe kuko turahorana murahorana uyu munsi arantera buri gihe kuko iyo uvuze ahubwo iyo nza kuba ntakomeye aba yarangishe kera ni njyewe usigaye mu dusengereje kurusha uwo bita uwo yacecekesheje bita Kajwi Kajwi we yamuteye ijoro rimwe aramucecekesha n'ubu Kajwi kujya kumuvugara nonera uriya mwita mpano y'Imana ni dayimoni ryigendera azabihakane jye naramuzengereje kuko mpamagara umurozi kuroga mpamagara umpfumu uzi neza gupfumuza nabuze umurozi uzi kuroga njye n'ubu kuri izi kamera umurozi wumva wiyumvamo kuroga ari umuhanga wa byose maze imyaka igera muri munani cyangwa icyenda mpamagara umurozi uzi kuroga naramubuze abaje bose n'ubwana n'ukuri kw'Imana ihoraho bwaje abaje bose n'ubwana hari uwampamagaye muri leta ya Virginia ya Amerika arangije arambwira ngo ngiye kukuroga
ibyabaye byarangiye akize yakishijwe ndagira ngo nanubu nibabugerageze umuhanga ubizi mu mumpamagarire ubishoboye w'umuhanga pana oba bakinisha ubu ngubu baduhatuka ahubwo si bukadukiza amibe tukoro bukadutera apeti bugatuma turya katuroga amaguru ngo tubyi faranga ongero yamukoresha nta amafaranga gikora narabivuze jya mu biganiro Ricardo's TV biriho n'impande zose biraho no kuri narababwiye ngo ndabihagaritse uhereye uyu munsi juru yavuze ngo birahagaze arabura kimwe cyo kumva yuko uwo mwita mpano y'Imana yapfuye agahita agenda no buhanuzi cyangwa ni ibintu bisanzwe je no buhanuzi uri mu mwuka ndi mu mwuka nta minsi asigaje ari muri mwebwe bakoramo asigaje ibitambo biki akahita bura burundu agapfa cyakagiye arapfa kangahe ko yapfuye n'ubu yabibabwiye yarapfuye uriya nundi wagarutse iriya ni dayimoni yabibemereye yanabibasobanuriye ntabwo uriya muri kubona niyo yabonye umuryango we abiwaba ariruka kuko bo baziko baranavuga bati se ni Kristo kumuzuko waraje ni dayimoni uriya yitwe Zekiyeli yitiranwa na mushuti wawe urumva afite mukuru afite mwene wabo muri umuvandimwe w'umusirikare afite se na nyina jewe mfite amakuru yose abaho afite umwana akana kiwe cyakora kameze nka kasana gahindi kagakobwa amakuru nayo afite jewe na kujyana umva ndeka nkubwiza ukuri uriya ni dayimoni ryiberaho icyakora uwajya yafatishije mukicara n'ubwenge bwa barabuhanagura siko muvuga ngo ubwenge buragenda kandi uriya mugabo mwanumvisha bwo ahatuye naho Dorimbogo atuye begeranye none nkubwiza ikiganiro twakuze ni mugoroba erega aramukunze yari igitambo kiwe ni nawe yashakaga cyane cyane muze gusubira inyuma mu biganiro mwafashe yaramubwiye ngo ndagukunze ngo ariko musigo nankunda ahitamubwira ati ndashaka kukujyana ku karwa kaguhe nkakwereka inzoka Dorimbogo aramubwira ati ese ubu umva kandi kana yaramubwiye ngo nguhaye miliyoni ijana ntago wakwemera gutambwa nk'igitambo mu kiganiro birimo ngo se ngo umuntu yabagwa amafaranga ngo kabura ngo ibyo byose ngo amafaranga niyabikora ngo nabyemere kera kare mu mbaraga z'abasatanike warahishye igihe ukemera ko ayo baguha wagikuzimu yari yamaze gufatwa haje Juwayeze nawe mu mubare uyu munsi zira note yakuye iza mbere yazikuyemo aramuhereza akuramo iz'igihumbi aramuhereza arangije zose ahita babarisha amafaranga akabonye ko Juwayeze no kubara byabanje kumuca none guta muna baguha ikimeza cyuzuye inote z'ibihumbi ukabara no kugera ku mubare wa 20 wagera ku 10 ku 10 ugasubira ngo ingo rimwe ngo kabiri nduriya ndori niko ameze kuko nuza kubara menshi kuko arabizi ko ari buyaguhe nubara menshi urayamara arahita gucanga ubwonko ku buryo wowe ubwawe uri bubare na bitanu bishobora kukunanira kubibara kora ubundi byamunaniye wowe banyanye ntibyamunaniye we none we ntibyamunaniye ibi nkubwira ngo ibyo ari magaragaza ni dayimo ejo ndavuze ngo iki kuri uweze kera mwicaranye yaravuze ngo nikongera kumwataka yagatanije n'umugore birakanana biramunanira nako ngo namusubiranye ngo none ngo nawe ndahita mwica niko yavuze mu kiganiro birimo ku mpano y'Imana uyu munsi ntabwo uyu munsi uriya muswa w'umudayimoni Imana keretse imudukuriye ina nimugirire vuba agende basi abantu babona amahoro naho umuntu uza gushukisha amafaranga uwariwe wese yagushobora uyu muntu urana ukwereka ko ari bugwaye ubuntu ibi ngibi ni ibintu tubwira abantu ngo amatwi ari mu rupfu ntabwo yumva ngana ku musozo w'ikiganiro cyanjye reka maze mfikaruka video ka pasante sini mugoro wa nabonye yari arimo arisengera kuri stati iwe nanjye mpita nkakurura aho yavuze ati ariko ubikoreye ariko igihe ubikoreye
Imana kubinde kuvunika kudakenewe yajumetse aho udakenewe ibyo wakoze byitire kubona ndirimo agashima kandi nawe warabikoze Imana ikuze n'abantu n'igihe n'ahantu bya nyabyo hanyaho mu izina rya Yesu ndabakunda amen. Pastor Tese aragira ati hari igihe umuntu avunika ahantu tarahanyawe ati kandi hari igihe uvunikira ibintu bakabyitirira abandi biba ariko rero ntabwo ibyo hari n'igisobanuro kuko uwo ari we wese uri gusengera kuri sitati jya mu masengesho abapasiteri ku mbuga bari gusenga message bari kohereza zo kohereza amafaranga yo gusana insengero zabo buri yego uyu munsi buri wese nk'ubu ngubu uwo ari we wese isengesho wakumva asenga ntabwo ari iry'umwuka abenshi ntabwo ari iry'umwuka rwose ni isengesho ryo gusaba kujya aho udakenewe gusaba aho utagize gute utari buhabwe ayo masengesho ni inyuro n'ayinyuro yego rero ntabwo gye wayonyemera isengesho nemera ni rimwe Yesu yavuze yavuze ngo nimusenga nimukamere nk'indyarya kuko zikomanga mu gatuza zishaka kugaragariza abantu ko zasenze rero ayo ngayo basengera ku masitati no ku mbuga za YouTube na kwa ngaho aya urayahakanye ndayahakanye urayahakanye karo ni ukuri kw'Imana karo reka tugushimire murakoze.